abo bararirimba mu gihe cya leta ya mbere n'iya kabiri nabyo ugasanga bararirimba umuco ugezweho cyane cyane icyo gihe byari bigezweho ni umurimo wo guhinga bati umurimo ni uguhinga ibindi ni amahirwe cyangwa bati ntugasazura ishema rishengura rugamba nawe ugasanga arababwira ibindi arabaha impanuro ikaba ari nacyo kintu cya kabiri indirimbo zakoraga gutanga impanuro rugamba ati inda muhima mayira n'ibindi byinshi yewe n'ubungubu indirimbo zifite akamaro kanini cyane n'ubungubu ikigezweho mu muco murabizi ko ari ukubaka igihugu nyuma ya jenoside indirimbo mujya muzumva buryo umugabo n'usoza ubutumwa bwa bamutumye murasizi cyangwa se indi uzubaka u Rwanda nanategenga Rwanda tuzarwubaka abana b'abanyarwanda urumva ko ari kubaka u Rwanda ubungubu biririmbwa abahanzi rero mu bihe byose by'umuco nyarwanda bagiye baririmba umuco ugezweho bijyanye n'ikigezweho muri icyo gihe icyo ni icya mbere cyo kwamamaza umuco cyo kwigisha abantu amateka no kwigisha abantu ikintu kijyanye n'indangagaciro nziza hakabaho ariko no gusetsa hari abahanzi nabo babayeho basetsaga nk'uwitwa Kabarira ajya avuga ukuntu mu gihe cy'ubukoroni yajyanye urupapuro rwa administrateri hanyuma akaza kunyagirwa akaza kurwoza numva ko yaragamije gusetsa ikindi navuga nacyo bavuga ni icyo cyo kugira inama sosiyete cyane cyane rugamba niwe ubigaragaza cyane no kwigisha amateka nabyo kujya mwumva nka indirimbo ya rugamba wavuga ati ijana rya bisangwa ari umuntu w'abayizi umugabo washakaga inka zingana n'ijana rya bisangwa yari umukuru w'ingabo noneho umugabo wari wakijije Rwabugiri nawe mu gitero ngo yitambitse kugira ngo Rwabugiri batamwica ati nanjye ndashaka ijana rya bisangwa ndetse n'eshanu zirenga kuko nitambitse ngo nitaye mu cyuho kugira ngo utajya mu cyicu ugasanga rero ibyo bintu bine gusakaza umuco kwigisha amateka gushimisha abantu no kubasetsa no kugira inama sosiyete abahanzi babikomeyeho cyane ndetse n'abakoroni burya abakoroni baje batagamije kutugirira neza bagamije guca umuco wacu ugasanga abahanzi bo byarabananiye kubakuraho burundu niba hari ikintu cya resisi cyananiye ubukoroni kuvaho burundu ni ubuhanzi kubera iki kubera ko bagera ku mitima y'abantu bose ibirori byose bibaye ugasanga intore zirahamiriza n'ubungubu ariko bakanaririmba byarabananiye rero baciye indi mico myinshi ariko w'ubuhanzi warananiranye nayo mpamvu nyamukuru twumvaga icyo gitekerezo cyo gushimira abahanzi mu ndirimbo ababaye ikirenga ari igikorwa kinini cyane kuko babashije gukomera ku muco nyarwanda n'ubwo wari umerewe nabi cyane ariko babashije kuwukomeraho ntiwacika n'uburiho ni byiza rero kuko abantu baririmba umuco wacu nicyo kintu dufite gikomeye kurusha ibindi umuco nyarwanda naho icyatumye u Rwanda badacika nyine akagozi ka bugingo ariho bajya babivuga gatuma u Rwanda rudacika ni uwo muco nyine abahanzi mu buryo bw'indirimbo baturushije kuwukomeraho kandi u Rwanda ruracyariho ruzanahoraho baturushije rero kwamamaza uwo muco niyo mpamvu bakwiye gushimirwa murakoze mugemerere dushimire nyirimanzi adusobanuriye byimbitse agaciro n'akamaro k'umuhanzi mu muco muri ubwo bwo rero ariyo mpamvu aya mashyirahamwe bwiza midiya karibu asb ni umuryango uba mu gihugu cy'ububirigi n'umushanana wiyambaje abacukumbuzi b'amateka kugira ngo baturebere niba koko ibyo dukora bifite ireme mu muco n'amateka noneho mwanyemerera tugaha umwanya
Kayiranga Melchior mu muyobozi wa Bwiza Media kabiri nawe uhagarariye iki gikorwa akadusobanurira byimbitse akadusobanurira byinshi bitandukanye kuri icyo gikorwa ikaze ndakeka ko nta byinshi ndi buvuge cyane kuko abenshi twabahaye zino mpapuro birasobanutse gusa ikiriho cyo nuko kino gitaramo giteguwe urwego rwo gushimira abahanzi nuvuga ngo ni umunsi w'abahanzi baba mu muco baririmba umuco ndetse bakanawamamaza iyo uririmbye deja bivuze ko indirimbo irajya hanze igere henshi hatandukanye rero ndumva ko umwanya wabo w'abanyamakuru igitaramo cyo cyitwa Ikirenga mu bahanzi ni igitaramo kizagaragaramo umuhanzi Kayirebwa Maria Yohana Jules Senor Mani Marite Clarisse Karasira Muyango Jean ndetse n'itorero ibihame by'Imana abo nibo bantu bazagaragara muri iki gitaramo igitaramo cyateguwe ku itariki ya 8 ukwezi kwa gatatu 2022 kigeze ari no ku munsi w'abagore igitaramo rwose navuga ko kidasanzwe ni igitaramo kibaye ku nshuro ya mbere ariko ni n'ubwa mbere mu mateka abahanzi nk'abangaba baririmba ikinyarwanda mu njyana nyarwanda bagiye guhurira ku rubyiniro ndabeshya nibwo bwa mbere igitaramo rero kizaba ari igitaramo cyo gushimira abahanzi muri rusange ariko noneho hashimirwe nk'umuhanzi umwe ariwe muhanzi uzaba ari umuhanzi w'umwaka wa 2020 nk'umuhanzi wagize uruhare mu kwamamaza umuco w'u Rwanda umuco w'abanyarwanda mu Rwanda ndetse no mu mahanga nguko rero ku gitaramo giteguye muri makeya ibindi biri muri izi nyandiko impamvu yabyo impamvu yo gushimira abahanzi ni uko igihe tudafite abahanzi ntaho twagera ndetse ubanza tutanagaragara buriya iyo umuntu agize gutya akabyina cyangwa akaririmba hari umuntu uvuga ati uriya muntu ni umunyarwanda cyangwa se uriya muntu aririmba ikinyarwanda rero umuhanzi ni izingiro cyangwa se ni inkingi ya mwamba mu muco wacu w'abanyarwanda numva nawe umwanya abanyamakuru bakabaza ibibazo bumva batasobanukiwe cyangwa se bafitiye amatsiko ubundi tugakomeza ikiganiro cyacu murakoze tukabanza tugafata nk'ibibazo bitanu wenda nyuma tugafata n'ibindi arakoze cyane rero Kayiranga kudusobanurira byinshi uko igitaramo giteye n'uko giteguye abanyamakuru ni umwanya wanyu rero kugira ngo ufite icyo ashaka kubaza ku mitegurire kugenamiterere y'iki gitaramo muhawe bwari ndetse no kumubwira ngo ukomeza wereke urugero abandi bakuri inyuma
faturugero niba Jesse ntari kurimba ndatekereza ko hari muyango hari bagasamba abo nabana rebera ufate Karalisa arahubira ati kayirebwa ni mama numuntu ndeberaho nigira ufate mani marit nawe ubwira ati kayirebwa ubeti Maria yo ha abana babyeyi banje so nokuvuga ngo ni gitaramo cyo gushimira no gutera abana cyangwa se abandi bahanzi bakivuka kubatera intambwe tubereke ko abanyarwanda tubari nyuma nayo mpamvu muri iki gitaramo uburyo giteguyemo nawe atere Rwanyange ndatekereza ko hari umuhanzi ukunda uzaze rwose ufite inkuru nabo ufite n'inko zayizane ishorere tuzagufasha kuyishakiraho uba uyishyize hanyuma uyereze umuhanzi uzaba wateguye kuri uwo munsi rubango n'urwego rw'umushinga buri munyarwanda wese akwiye kugira uruhare rwo gushimira abahanzi aba ni abahanzi bakoze ariko rimwe na rimwe usanga turumva mu modoka uragenda wumva indirimbo zabo kuri radio tukazumva ariko ntutekereza se ku cyo umuntu yakoze kino kintu ese kuko uyu muhanzi aba yatariho atera urabizi umuntu utarabashe kwiga ubuvanganzo hari ibyo atamenya ariko akabyumvira mu ndirimbo bivuze ko rero abahanzi ni inkingi ya mwamba n'abantu bakwiye gushimirwa ndatekereza gusubije ate arakoze rero ndagira ngo twakire n'ikindi kibazo yego kuko mu byumba bigira imanzi mu muhanda mu by'amateka ndetse n'abo banyarwanda twabwira muri diaspora bahagarariye muri twa Omar Severien n'abantu nabo bihebeye ikintu kijyanye n'umuco w'u Rwanda ndetse n'ahari mu Bubiligi aho bari bakora ibijyanye n'umuco rero icya mbere ni ugushimira umuntu akiri ubundi kuki dushimira umuntu yarapfuye iki kintu mucyumve icya mbere tubashimire bakiriho kuki tuzavuga muyango atakiriho kuki tuzavuga kayirebwa atakiriho kuki tuzashimira mariwa nuvuga ngo tubashimire iki ni igikorwa kigiye gutegurwa n'abanyarwanda abanyarwanda ku giti cyabo abaturage b'u Rwanda itegeko nshinga ryabyemera buri wese ashobora gufata umwanya agashimira natwe rero twagize twatekereje gushimira abahanzi bakiriho igihe icyo nakubwira ni uko umuntu wese ufite uruhare muri umuco wacu ukwamaza no kuwusakaza azagerwaho ahubwo wenda byose bizahera ku bushobozi kuko gutegura igitaramo si ibintu byoroshye ni ibintu bikomeye byose bigendana n'ubushobozi ariko turizera ko buri muntu wese ndetse n'abapfuye bakwiye gushimirwa nk'abazi mwumva bavuga Rujindi hari ba Sentore abona abantu bakwiye gushimirwa ariko reka duhere ku bantu bakiriho tubabwire ngo mwarakoze kandi mukomeze n'ababana bari inyuma yabo babone ko hari abantu babari inyuma ndumva gusubije yego nakoze cyane ndunganiye mugenzi wanjye ahangaha turagira ngo bisobanuke neza umuntu wese uwo ari we wese wera wirabura wagize uruhare kugira ngo uyu muco w'u Rwanda utere imbere nicyo twazaniye ikirenga mu bahanzi yaba itorero yaba iki tuzagenda tubigeraho yego nakoze tuyamanitse ngo marirayigeye.com nshaka kubaza igikorwa nyirizina ni cyo gushimira kose umuhanzi w'ikirenga mu bahanzi kandi akenshi iyo ushimira umuntu
hari igihe umwana ibifatika kera abana bagabiraga ugasanga babagabiye inka cyangwa se ibindi bitandukanye mwebwe ishimwe ryanyu ni irihe kuri Cecile Kayirebwa niba ari mu buryo mwimenso turimo kubirebera mu mafaranga nari mu buryo bw'amafaranga apari yuko nanjye niba nkunda ibihangano byari icyo nshobora kumushimira ngo byandi warakoze cyangwa undi wari we wese ariko mwe nk'abateguye iki gitaramo nangahe turakoze akoze rimwe Emi nagira ngo mbare mpungenge ahubwo nawe uzaza ufite ikintu uzanye umushimire muri make tubyumve neza ikintu kigamije ni ugushimira umuhanzi ntabwo kugeza uyu munsi none twakubwira ngo hari igiteranyo cy'amafaranga ngo cyateguye ni uruhare rw'umunyarwanda ni uruhare rwawe munyamakuru ni uruhare rwawe muyobozi kugira ngo uzushimire umuhanzi nk'umuntu umwe udufasha gusakaza umuco wacu ntabwo hari igiteranyo cy'amafaranga cyangwa se ikintu runaka igikorwa cyateguwe nubwo turabizi ko hari igihe hari ishimwe azabona ni ishimwe si igihembo n'ibijya mu mafaranga bizahita biba igihembo sibyo usanga bigenda abantu baranabirwanira barabibyiganira ni ishimwe n'uyu munsi hano ushobora kuzabona ndatembwa abonye imodoka ushobora kuzabona cyangwa se abonye inzu ni ishimwe uvuga ngo buri munyarwanda wese uzitabira kiriya gitaramo afite uruhare rwo kuza afite icyo azanye wazana ururabo wazana telefone uzadushimira abahanzi nawe ukunda ubona badufatiye runini arakoze urakoze nitwa Abdul Bros umunyamakuru wa Celebrity Magazine mfite ibibazo bibiri icya mbere ni ugushima kuba mwatekereje iki kintu twagerukaga ugaheruka igitaramo cyitwaga ubumuntu nabwo cyari cyahuje abahanzi banyuranye bo mu myaka yabo hambere ubu ngubu rero iki nacyo kije ni cyiza turacyishimiye ariko njye kuganya nagize igisa n'imbogamizi nakabona abahanzi barimo n'imbarwa kandi hari abahanzi benshi baririmbye barahanyuze bari bahari bamwe ndetse bagihari twe dufata nk'aho batabarutse batagihari twari dukeneye kubabona nabo bari muri iki gitaramo ikindi ni ikijyanye no kuba uburyo cyamamajwe urugero nk'umuhanzi utarimo bakwiye kuba munini ndaza kubabwira ntabwo biri kunza aho hantu guhita mbigurura aka kanya ariko ikindi ni ikijyanye no kwamamaza kwamamaza iki cyakagombye kuba igikorwa cy'igihugu cyose umuntu uri ku nkombo iki kintu akakimenya wagira usize ugasanga hari nk'ibipangarde ihagaze igaragaza ko iki kintu kiriho mu mujyi wa Kigali hirya no hino hari aya masikirini yamamaza tukabihabona kikaba ari ikintu kinini gikuru noneho ikindi iki gitaramo ku bwanjye numva cyakagombye kuba ngarukamwaka kigahoraho mu gukunda ubundi n'ingarukamwaka urakoze kuba naje sana mwabinyuzeho noneho nyuma y'iki ngiki nanone ndajya ku ruhande rwa Nyirimanzi Gerald ku ruhande rw'abanyamateka naho mbabaze kujya aka kanya turebye turabona ibintu bishingiye ku byiza ku mateka ubu ngubu biri gusigara muri za mize biri mu bucuruzi cyane ariko wajya mu baturage ugasanga ntabwo abantu bakibikira ibyabo aho urebye nk'umuti ugiye Karongi urasanga ya miti twari dufite yose abantu bivuzaga ubu ngubu iri muri iriya mize n'umuntu ukikoresha mu ngo bamufata nk'aho ari kwica ntabwo bikemewe ese gahoro gahoro ibi bikorwa byari bishingiye ku muco n'utu turango tw'umuco n'amateka ntaho bizagera igihe bikamirwa nkeri noneho ikindi ni ikijyanye urebye kuri ubuhanzi bushingiye kuri gakondo urabona ko injyana nshyashya ziri kugenda zimira cyane iyi njyana gakondo ikindi urebye mu gihugu ntabwo injyana gakondo ikunzwe cyane nk'uko abari hanze y'u Rwanda b'abanyarwanda bayikunze murakora iki ku ruhande ubwo ni ku ruhande rw'amateka rake murakora iki kugira ngo umwana akure yiyumvamo gakondo abikunze n'abahanzi ubungubu b'urubyiruko ahubwo barusheho gukunda injyana gakondo akurusha gukunda iby'imahanga murakoze ikibazo cyiza ubajije cyiza cyane ahubwo wowe watwumvise icya mbere turimo dukora ni ikinyine cyo kubashimira nk'ubu washyiraho igikorwa ngarukamwaka cyo gushimira umunyamakuru witwaye neza kugira ngo wawe upromotinga cyangwa se uteze imbere itangazamakuru si byo
Niba rero gushimira umuhanzi witwaye neza ngaruke kuba ari umuhanzi w'umuco. So babandi bose uri buvuga tutashyizemo bashobora kubona ari abibiri kuko barahari benshi cyane cyane mu rubyiruko bavuga imico y'ahandi. Twebwe rero ntabwo tugamije gushima abaririmba umuco w'ahandi. Turashaka abamamaje umuco wacu bakawuteza imbere, abo mu Rwanda no mu mahanga nk'uko yagarutseho neza. Utese ntibiza ibizamirwa ngiri ibi by'ubuhanzi byacu cyangwa se mu mateka mu bibona gute rwose ibivuga n'ibyo biragenda bikendera biragenda bikendera nk'ubungubu nta tuvuge nta njyana y'imitoma ikiriho duheruka kwa Rujindiri. Sinzi niba hari abagerageza ubungubu ni bake Rujindiri na Kabarira yewe na Padiri Kagame mu bwanditsi yize kwandikana kwitwa Indyoheshwa Birayi nk'iyo njyana yo gusetsa abantu abantu basigaye basetsa mu bindi bitari mu ndirimbo biriho birakendera. Rero niyo mpamvu natwe nk'abacukumbuzi iki gitekerezo tumaze kukigezwaho na Bwiza n'andi mashyirahamwe twumvise ari cyiza cyane, turavuga tuti ni icyo gushyigikirwa cyo gushimira abantu bateje imbere umuco nyarwanda. Iyi injyana gakondo igenda ikendera kuko icika. Hari ikintu kijya kimbabaza, hariya marushanwa ya Primus Guma Guma ahemba abantu ngo abahanzi bitwaye neza, ntabwo ndabona ihemba na rimwe umuntu waririmbye umuco nyarwanda, ahubwo ubona atangaza ari uguhemba abantu baririmbye umuco w'ahandi. Suko umuntu washyigikiye nayo imico y'ahandi ishobora kuba ari myiza, ariko ntawe uruta uwacu. Ugasanga Urban Boyz nibo babaye aba mbere, ugasanga Sentore nawe agiye kureka bya bindi byacu agiye kuririmba nk'ibya Urban Boyz by'ahandi kugira ngo nawe azahembwe. Twebwe rero nyine turashaka ugutangira ko navuga utaracika, namwe mudufashe nk'abanyamakuru kandi murabishoboye. Ubu iterambere rishingiye ku muco navuga ko rimaze kujya mu migambi ya Leta. NSTY yavuze ko iterambere rishingiye ku muco bigomba naryo gutanga akazi rikabyazwa n'ubushobozi bw'amafaranga. Ni byiza rero ko ibi byose bijyanye muco nyarwanda gakondo bitezwa imbere bikabyara n'amafaranga, kandi ni naho hantu muri iki gihe cya globalization cy'isi y'umudugudu yabaye umudugudu, niho hantu tudafite kompetisiyo n'abandi. Icyo kintu rero dukwiye guteza imbere cyane mu gahugu katagira umuco karacika. Natwe rero nituri umuco wacu nituri gakondo yacu tuzacika. Nawe nicyo kintu cya mbere mu kwiye guteza imbere, aho guteza imbere abaririmbyi by'ahandi.